Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, tubifuriza amahoro n'imigisha aho muri. Imana ikomeze ibarinde, Imana ikomeze ibahe amafaranga. Nawe urwaye, twizeye ko Nyagasani ari bubigenze neza ukoroherwa cyangwa se ukanakira, kuko burya ntakibasha kurogoya imigambi y'Imana, kandi murabizi na imaze rirakora. Uyu munsi rero urabona ndi kumwe n'agakubaganyi kanjye kaba kansajije. Uyu munsi nateguye amafunguro mubona hano. Murabizi nyine ubugari narabumenye, ibyo ntabwo tukibigarukaho. Ibyo ntabwo tukibigarukaho rwose. Ubugari nsigaye mbusonga fresh. Ndabizi ukuntu mwasekaga. Uyu munsi rero nateguriye Papa Tracy ubugari n'ibishyimbo n'inyama zihingwa bita intoryi. Wavuye mu nzira se sha mwana wawe, ko ngiye kwiga? Ah, by the way, nanone nkomeza gushimira wowe wakoze subscribe, ukora ko utera comment ku biganiro tuba Ukora. twashyizeho, ukanakora share. Ni ukuri Imana ikomeze ijye ikomeza ibahe amafaranga menshi. Urakunda agakoma? Njyewe nkunda Ni buri igikoma. munsi ya. Nanjye ndabashuhuje rero. Uyu munsi naheruka kuva ubugari kera we, ariko noneho urabona ko asigaye azi kubikora neza fresh. Baby, hari ubwo ibyo tukibigarukaho. Ndabizi, ibiryo byawe nta munyu urimo. Umva ye! Ko nta munyu Ahubwo urimo. uvuga ngo umunyu nkunda ntabwo uba urimo. Oya, nta munyu urimo. Kuko njyewe umunyu nteka ntabwo nakongera mu ndi. Ah, Kangarabe nanjye. Biza ko Agake. Kari agafuka. Ifoke. Kaba kanombesheje igishaka. Ah. Reba indi ku cyumba. Ntuke banombesheje igi ry'umwana, ntabwo nshobora ya no ndahumura neza. Zuba urakarabye we? Ndakarabye. Ni inzara gusa. Ndakarabye. Ya, ndabashuhuje rero, mbashimira ku muntu wese wakoze subscribe. Uraho agaciro kuri twebwe. Imana ikomeze guha umugisha. Ubugari rero bw'isaa sita n'iri zuba, ariko uyu mugore akunda kumpa ibiboga byinshi. Baby, ukunda imboga wowe? Kwiha duke. Njye ntabwo nkunda imboga. Ubugari ariko butetse neza. Teresi. Uzongera unserereze noneho. Ncuhuje abantu bose bakunda ubugari. Papa Tracy, simuzi ukuntu yanserereje. Two tudaheruka kurya ubugari n'inyama we kera cyane ra. Oya, nibi nta kibazo, kuko burya ikizima ni uko ubonye ibigukomeza. Ariko inyama zarahenze. Uri gukomezwa. Inyama zarahenze, zisigaye zirya umugabo zigasiba undi. Ubugari bumeze neza. Byose bitandatu. Yewe baby Tracy! Ndagukubita. None bitandatu urumva atari menshi se? Ibintu byo kwipanga akazi, usunika usunika ugera. Inyama z'abantu. Inyama zihingwa ubu nizo umuntu asigaye arya. Za zindi zidahingwa ntabwo umuntu akizitekereza. Bebe aramena amazi. Ariko se shaka urashaka kujya kuvoma? Umuturage nawe ntajya guhaha. Urashaka iki? Hmm? Urashaka iki? Ka munani wenda gukubita ubugari mu mutwe ushaka, ntukandanje nirira. Uba wariye, urumva? Fata, guma ku bugari. Abana bagize aha barakubagana. Guma ku bugari. Uba wariye wowe, umuntu yajya kurya ntumukunde. Bon appétit abo duhuriye ku meza. Ikintu tudaheruka kurya ni akawunga. Shabenda n'agakumbuye. Se abakobwa gasigaye kagura nk'angahe? Hanze ni 800 hari ikiro. Sinumva se ari nk'ubugari hano hepfo. Ubugari se, ubugari kiro ni magana Bya atanu. hano hepfo. Ubugari bwa hano hepfo kiro ni 800. Umwana hepfo se bukoze mu ntuza. Aha. N'ubwa Kinazi. Ntibujya bumanuka, ntibujya bwurira, 800. Mukoze ko nta handi mwabugura hafi? Kandi barabugura. Amena. Nari nkumbuye ubugari mwana. Ahita tutubikana ibintu. Nde? Oh. Umunsi hari aba match y'Amavubi we. Nta Kandi risoko. kujya kuri stade ni ubuntu. Ni ubuntu, baby. N'imodoka zibajyana Twiyongoze. zikanabagarura. Ntabwo natuma. Ariko shira uno munsi ko batabicishije muri mikoro, ubushize ko babivuze inaha, ko batongeye kubivuga. Natuma umwana wanjye mujyana mwa kariya kavuyo. Nyine aho ngeze najyayo, ntaho najya, ariko inaha ntabwo babivuze we, kandi ubushize bari barabivuze ko imodoka ziri buze. Reka, mwaratsinzwe buriya bayi. Yewe sha, noneho Imana idufashe pe, kuko twongeye bwa kabiri sha byaba bibabaje. Yoresha. Umwana uba ugiye kuwushondagura paka bibi bibi. Uko mureba hano, Tracy yanga ubugari. None nyina ntiyagishokoje? Oya, nanze kumusokoza atababara kandi agiye kuryama. Tracy yanga ubugari iyo tuburiye, mba nzi ubundi bumutekera ibye. Ntabwo ajya arya ubugari. Nawe kuko uba wiyegereza nawe uko urajyana. Aragera akabushondagura. Iki se? Iki? Aha. Kubona ko Anywera agakoma. Igikoma gitetse kitagifata we. Fata nuko kiba gihoze. Inyama. Urazikumbuye? Ndazikumbuye. Nzi numva ko nzikumbuye. Ujye kuzikopesha. Inyama umuntu azikumbura ari amafaranga. Amafaranga aba adahari ugakumbura inyama. Ariko rero Baby, njye nta mafaranga ari, ntabwo nazikumbura. Cyase kurya ubugari inusu ni bitatu. Yagura akanusu ugakora agasosi. Uyafite twazigura, ariko ubugari tutayafite. Ukabutunga mu kirere yakadashira. Urabona igikoma? Gusa nyine ntabwo kabura kuba kasigaye. Ariko umuntu uzakumbura ikintu afite aho kukigura. Baby, ni ukuri. Yare. Njye sinshobora gukumbura ikintu nzi ko nari bukibone. Kuko n'ubundi naba ndi kwivunira ubusa. Umutima inzoka yanjye. Nta muntu urya intoryi ishaka agasigaza udushishwa. Baby, ndwara igifu. Ukirwara ryari, kuva ryari? Kuko nigeze kukirwara. Kandi banciye ku bintu bifite ibishishwa. Ehe. Ibishyimbo utabitonoye? Ibishyimbo se? Hari ukuntu mbikoraho buriya nabyo. Se turese waretse. Turabura tugenda. Bye bye. Yo kutujyanira ubugari ubyihorere. Ese urabujyana he mwana? Kubushondagura. Kurya si bibi. Merci beaucoup. Umunywa mazi ubugari cyane, ntabwo nasubira ku kazi. Ego, ntabwo wabasha kugenda. Uba unaniwe, usinzira, akazuba noneho kagukubita ugahwera. Nanjye ndaguhaza. Ntabwo Mana ugomba yanjye. Terese, witwangiriza umugabo. Ntabwo. Witwangiriza. Wabisoje? Android, turabona. Ntabwo ushobora guterera kariya gasozi. Ewega we, mbega ubushyuhe! Imana ishimwe, murakoze. Ngo chéri nawe urakoze. Ya chéri wanjye yakoze guteka, yaba yakoze imirimo myinshi, akita no ku mwana. Uriya mukecuru uri kumbwira ngo yagiye hehe? Mbwiye ngo bye. Agateka, nkataha saa 6 ngasanga byahiye. Ntabwo ajya yica isaha, sinzi uburyo abigenza. Erega mba ngira ngo hino utahe utajya kwitegereza iyi, kandi ubu nzi ko uba utashye ushonje. Ya, Imana rero ijye imuha umugisha rwose, ukomeze kumuha imbaraga n'ubuzima buzira umuze rwose bwo kujya abasha guteka udukoresho. Nawe urakoze kunshimira. Wabanza tugakuraho akanusu tukirinda. Nyamange waba umunyu mwinshi, ntabwo wayishobora. Nanjye nkunda umunyu, ukuboko n'ubundi kutazagushobora. Imana neho akanyama, none nawe uri kumvuga. Ya, abakunzi bacu rero, amafunguro y'uyu munsi yari aryoshye pe. Ubugari ntabwo mba mbuheruka. Amateresi ashobora kuba agira ubute bwo kubuteka, ahubwo ibintu Sha, akunda ubugari guhaha, butera ubugari ubute. bubamo. Butera ariko ubute pe. Buriya Tuburya twabukumbuye, twumva nyine inzoka yacu nta kindi ishaka. Bayirata teresi. Basezerere, baba hariyo, basezere. Iyi, bareba basezere. Bye. Bareba basezere. Teresi ari kuducyura ngo bye. Ya, turabakunda rero, mukore subscribe, share na comment, ubundi Imana ikomeze Tujye dukomeza kudufasha. tubane umunsi ku munsi. Bye. Babwire ngo bye. Reka tujye gukaraba. Teresi. Tujye gukaraba, bye. Bye bye, ciao ciao.